ni kurukundo kundo bwenge TV ko byose abari kuri telefone n'abari nubwo wabahe uragikurikira Imana izanye abasimbura hano hirya hirya ho ngaha Imana izanye umusimbura nza mbwira abahanuzi abapastoro abashumba mbwire n'aba babishopu banije kubashyira muri pikinyere mugiye kubingemwe iki kigurupe gifite ishari cyiyita abakozi b'Imana kikagera ku rwego kigambira gutegura uburuzi Imana nigera muri pikinyeri yayo ikabona ingemwe zimwe zarapfuye izazisimbuza izindi Yesu yambwiye ngo azagukubitira hagusanze Imana izanye abasimbura hano hirya hirya ho ngaha Imana izanye umusimbura arimo ba Dawidi bibere yo ngiyo mu ishyamba Imana ije kwimura ibyo mwiyimitse ize gufata izo ntebe mwihaje ije kuzikura mu nzira kubwaya mabondo aba bagabo bagendana aba bagabo bikoreye aba bagabo bahora bashize imbere aya mabondo niyatumye hano mu Rwanda imbaraga z'umwijima ziba nyinshi mu biyitirira ko basenga ukuri kwarabuze umuntu asigaye avugisha ukuri ugasanga arakuzize mwirwa mugenda ku bakristo ngo baravuga mwirwa mugenda ku bakozi imana ngo baravuze newe wa muhanuzi rwo hanura ibinyoma yo guhanura amarangamutima kuko niba hari umuzimu wateye ikintu kitwa bavuga butumwa agasatuye ko mu maguru y'abandi yego mana yajya ku kantu se uwabatinyaga agiye kubatinyuka mu nzu y'imana ahantu heshi mu matora ajya atandukanye nagiye kubona mbona utuzu twa Mumbai Romani nitwo turi ku ruhimbi abashumba bicayemo abajenti bambaye imyenda ya MTN ayabajenti konse bakunda ubwenge TV amahoro y'Imana nabe kuri mwe mwese mudukurikira aho muri hose mu byukuri mwiyumve mwikaza kuri Kunda Ubwenge TV njyewe ndi Emmanuel Ndoramaherezo nk'uko bisanzwe mubana natwe kandi bikatunezeza cyane ntabwo nza gutinda rero turi ku itariki uyu munsi icumi z'ukwezi kwa karindwi 2024 reka ntangire nsenga Imana rero kandi mbanje no kubakira mwebwe mwese aho muherereye ku mpande enye z'igihugu cyacu muri za ntara eshanu ziri mu mujyi wa Kigali nyine birumvikana n'intara ya gatandatu ya diaspora mwese tubakiye kuri Kunda Ubwenge TV tubashimira ko mudukurikira mugakora bya bindi byose nyine mukora subscribe kugira ngo notification z'ibiganiro byacu zizajya zibageraho wowe urwaye wizere gukira kubera Imana wowe ushonje wizere kuzarya kubera Imana wowe wamburwa kandi wakoze wizere kuzishyurwa kuko Imana niyo nyiri umutungo natwe namwe n'abandi bawufite ni bakontaburi reka dusenge maze tutangire ikiganiro cyacu turagushimiye nyakubahwa Imana isumba byose tugushimiye imbabazi zawe tugushimiye ko waturinze n'ubundi ukomeje kuturinda twinjiye mu kiganiro rero ubane natwe nk'uko wabanye natwe no mu gihe cyashize mu izina rya Kristo Yesu wakoze amen nibyo rero reka dutangire dusoma ijambo ry'Imana ntabwo tuzo gutinda kugira ngo tuze kunyura mu ziri ya ngingo z'ingenzi twabashije twabanje kunyuzaho niko tujya tubikora kugira ngo mubanze mumenye munumve ingingo z'ingenzi tugiye gushyiraho cyangwa z'ibyo tugiye kuganiraho reka tubanze dusome ijambo ry'Imana Zaburi ibice 94 ku murongo wa 9 haravuga ngo yashyizeho ugutwi ntizumva hari ikibazo yaremye ijisho ntizareba yego ni ijambo ry'Imana ririmo ibibazo bibiri mbese yashyizeho ugutwi ntabwo izumva yaremye ijisho ntizareba ibyizumva ibyizareba nibyo tuje gusa n'abavugaho ariko kandi tubiganiraho abakozi b'Imana bagiye bavugaho kavuza nduru ahari tumusuhuze ati abahanuzi abapastoro abashumba bose ije kubashyira muri pipiniyeri wavuga pikinyeri iwacu tuvuga pikinyeri pikinyeri yego abo bose abahanuzi abaki bose ije kubashyira muri pipiniyeri pipiniyeri ndumva nta muntu utayizi
na ahantu ba nokorora se na ahantu bafumbirira ibiti kugira ngo bizabe ingemwe byatangiye ari umurama bigatangira ari umurama bikazaba ingemwe kandi muri izo ngemwe nazo ngo zishobora gupfa bakazisimbuza niko uyo kavuza nduri yakomeje avuga ati ngiye kubagira ingemwe yego abo ni abakozi b'Imana yavugaga hari ibintu byinshi cyane rero uza kugenda ureba noneho twakugije kandi kandi kuwo bita Fanny Pastor Fanny nawe tumusuhuze ahantu ni ikiganiro kimwe yakoze kuri cya rimwe maze ndebayo nsanga ari agace gato yavuzemo ngo ni ikigurupe kigizwe n'abakozi b'Imana cyangwa se n'abiyita abakozi b'Imana bahagurukijwe no kugenda baroga abantu ni ikibazo rero ngo ni kujya ngo mubwire uburyo ki abahanuzi bari guhanurira ahantu hatandukanye baganirira ku misozi itandukanye cyangwa se bakaganirira ku misozi itandukanye ariko mu by'ukuri bari kuvuga ibintu bijya gusa ahubwo turaza kuri rya jambo twasomye ngo ese mu by'ukuri ifite ugutwi ntabwo yabasha kumva ese yere myijisho ntiyareba na bene ibyo ngibyo da rimwe kavuza nduru akomeza agira ati imana izanye abasimbura imana izanye abasimbura ye wicaye mu ntebe mu by'ukuri murafatiramo ibyemezo wikubita mu gatuza cyane nk'umuntu w'umupasiteri hari abimitswe hari abiyimitswe hari abimitswe n'amafaranga abandi bimikwa n'ikene wabo abandi bimikwa n'icyanda kuzi abandi bimikwa n'imana harimo ibice byinshi cyane muri iyi mirimo twite y'imana iri kujya isikira mu nzu bavuga ko ari iz'imana harimo ibice byinshi abimitswe muri ubwo buryo nababwiye ariko rero ngo ari abiyimitse arabimitswe nayo arabimitswe n'amafaranga arabimitswe n'ikindi wabo n'icyanda kuzi bose hari abasimbura bategereje kwicara muri iyo myanya ngo mugende gakeya ntabwo nza kubitindaho cyane kuko yaremye ugutwi yumvishe ibyo muvuga n'iyaremye amaso yarebye ibyo mukora n'ibyo mubamo twese nanjye ndimo ubwo narangiye abantu bajya babwiriza ubutumwa bakanabwira abantu ukagira ngo abone ibibareba nanjye ndimo yarebye ibyo mvuga yarebye n'ibyo nkora twese buri muntu wese mu mwanya wiwe n'umucuruzi memo n'urwano kazi avuza nduru atabavuze n'umucuruzi wicaye muri iryo duka wicaye muri iyo kenkayeri wicaye muri iyo shopu runaka wicaye muri iyo alimentasiyo wicaye muri iyo kwasiteri cyangwa se muri iyo tagisi vuwatiri wicaye muri uwo mwanya w'ubudiregiteri nawe yabavuzemo ariko uzi ko hari umusimbura uri hafi yawe kandi uwo musimbura ntabwo yigeze atekerezwa nta nubwo yigeze akekwa nta nubwo yigeze amwerekwa no mu mayerekwa yego ntabwo yigeze amurota no mu nzozi yarose kavuza nduru agomeza agira ati amabondo yanyu niyatumye ukuri kubura imbaraga z'umurengera mukoresha mu kinyoma ngo nizo zitumye imbaraga z'umwijima zigwira mu gihugu cyacu cyiza cy'u Rwanda tuboneraho kandi no kubabwira ngo twegereje amatora nyaboneka nimutore neza kuko burya bajya vanga amagara mazima mu mubiri muzima nibyo sinzi ukuntu ajya abivuga ariko igihugu kizima n'umuyobozi wacyo mwiza biragendana rero dutore neza kandi tutaza guhusha intego niko umunyarwanda yabivuze ibyiza by'uwo dutora nta munyarwanda waba utabizi nkigira kuri gahunda z'imisengere ejo ni twari turi bwera mvura mwarabibonye abantu bavuga yuko bigeza na saa yine z'ijoro bakiri muri iryo shyamba kandi ni hanini cyane nk'uko tugenda tuhabagaragariza twarabiberetse mwarabibonye rero mutore neza kuko n'uwo mutekano nawo turawukeneye kandi tutanawufite buriya nta n'ubwo izo nsengero murwaniramo umuntu aryaniramo nta n'ubwo zakinguka murakoze rero imana ibamugisha ngira ngo namwe muzi icyo gukora natwe twese turimo ni mu gitondo cya kare ku matariki muzi mwese tukazizindura tugatora umukuru w'igihugu cyacu cy'u Rwanda zitukwamo nkuru wa wundi wabubohoye
rusumbirijwe murakoze cyane reka turebe kavuza ndwe nyina komeje agira ati ayo mabondo ese ukagira ngo mabondo yose yagiye kudukoraho arekaga ntabwo ndibuze kujya kure bavandimwe mujye mudukurikira neza aya mabondo niyo asigaye atuma abantu bahanura iby'Imana itababwiye aya mabondo ari igihe umuntu atanga message abantu bakamwumva uko bishakiye kandi buriya wamaze kuza kuri izi mbuga nkoranyambaga uba witeguye no gutukwa cyangwa no guterwa amabuye ibyo ngibyo nta muntu wabijya kure kuko izagisirensi yaravuze ngo nta gitutsi na kimwe kibaho ku isi wantuka ngo kimbabaza ngaho mbwira rero ngenda akajwe n'uko wandutse ngaho mbwira rero ukuri kwaragiye neza neza kuragura kandi ngaba ari ku isonga yo kuri gisukuri ni baba pastoro ni baba shumba ni baba bishop baba ndi bahishukuri maze ikinyuma kiraganza kuko ari bo bagikwirakwije banura ibitazabaho banura ibitaro bavuga ibitazabaho ndetse yewe uvuze ukuri ahubwo akakuzira hano hari undi muntu yaravuze ngo n'undi muntu undi muhanuzi yaravuze ngo ukuri kwarabuze uranakuvuga ngo ukakuzira undi wavuze ngo Imana yanyeretse utuzu twa mobile money nga abantu bari hariya ku ruhimba ari abapastoro ngo buri muntu wese ari mu kazu ka mobile money yambaye ijire y'abajenti kandi majini uno mukozi w'Imana wabyeretswe Imana imwereka abo bantu mwabyanga mwabyemera mwashaka ko kuri kuvugwa mutabishaka ariko mwambaye amajire y'aba ajendi icyo muri gusarura mwishakira ni amafaranga ibyo gushaka ubugingo mu bantu ntabwo bibareba hari ijambo riri muri Yohana ndibwira 21 niba ntibeshye mwakabyaranwe mwumva hari undi urimo witwa Theogene nibishaka Theogene nibishaka nawe agira ati mu kintu cyarangije abahanuzi kibamaze ku isoko ry'umurimo mwiza wo gukiranukira Imana bahanura harimo ngo agasatuye ko mu maguru y'abandi iyo mvugo nayo nyinenge ntabwo ayo Theogene nibishaka ndamwemera tunamusuhuze ndamwemera rwose niba utamwemera njye siko bimeze njye ndamwemera kapisa ni umukozi w'Imana niyo baba ariko izi mvugo nawe ari kwijandikamo ziraza kumushyira mu bandi bantu bagiye guhondagurwa bari abakozi b'Imana bakaza kwiyita abakozi ba sekibi bahisha ukuri bimika imvugo nyandagazi mu kanwa kabo ibi ntabwo ari byo rero imvugo nayo bya ntabwo ari sawa hari ibintu tugomba gutsinda turi imbere ya kamera kubera yuko abo tubwira harimo n'abana batoya mu by'umwuka nubwo baba ari abasaza bafite imva ariko hari igihe baba bakijijwe vuba badashoboye guhedinga imvugo ziremereye ngizi ngizi agasatuye ko mu maguru y'abandi kandi bivuzwe n'umuhanuzi wegeze uhanura iby'ijuru rivuze ibyo bintu bihuje rero usanga izari imvugo zo ku mihanda zitari zikwiriye abakozi b'Imana nkawe nkanjye nkatwe nkamwe ukagira se ngo sinsoje Imana ibahe umugisha cyane kuko muba mwabanye natwe ibyo ntavuzeho nzabivuga no mu biganiro kuko tuba tugikomeje kuganira kandi twebwe intego yacu si uko mutureba nk'abagura amasoko mu kwa cyenda oya ahubwo abatureba bose tunyuzwe nabo abatureba mwese tunyuzwe namwe Imana ibahe umugisha kandi mu by'ukuri ntabwo muri bakeye uretse ya mabondo twashaka gukorera kuri YouTube channel tukavuga n'ibitavugwa kugira ngo batureba ari benshi ariko ubundi 14 birenga by'abantu bagaragaza ko bari kumwe natwe twaratangiye dukeneye abantu 1000 ngo channel yacu monetize cyo gihe abarimo kutanyurwa dukwiye ingofero abantu mwese mwahisemo kudukurikira tubashimire rero kandi mukomeze mubane natwe na utarakora subscribe uyikore kwari tuje gushimangira amagambo y'aba bakozi b'Imana badufashije kuvuga ubutumwa bwiza uriya mukozi w'Imana w'umudamu nta ndibuka izina rye Pastor Fanny n'uyu nibishaka Theogene nawe kavuza nduru Imana ibahe umugisha mwadufashije kuvuga ubutumwa muri iki kiganiro Imana yo mu ijuru ibahe umugisha rero nje nshyigikiye ibyo muvuga cyakora kuri Theogene nkanenga ririya jambo agasatuye ko mu maguru y'abandi ko nakanenze ariko ibindi yahereyeho mbere ndemeranywa nawe
abandi bose ni 110% imana ije gusimbura kandi kipe kandi umukinyi uba utagira umusimbura mwabyemera mutabyemera byagusharira bitagusharirira imana ije gusimbura cyangwa ije gusimbuza kandi hereye mu nsengero imuze kugira ngo gesa ntabwo njya mu byo hanze ntabwo byo wasi ibyo hanze ntabwo sinjya mbimenya si mu politisiye ahubwo ndo mu Kristo kandi zabura niwe niyo mpamvu ari cyo gisata nahisemo gusa n'ukoramo maze nkavuga ku bijyanye n'ibyara religio kuko niho hantu hari n'ibibazo biriyo mu bantu twita abapagani hanze hano mu twita mu isi nta n'ibibazo biriyo ibibazo biriye mu nsengero kuko kera mu nsengero niho haturukaga umuti n'ibisubizo bari abantu twita abapagani bagakira bakanakizwa ariko niho hagiye ibibazo muri za nsengero biba bibi cyane nicyo cyababaje Imana kandi biba bibi ku mpamvu zo guhisha ukuri ngo dukore amabondo murakoze Imana niba mwisha rero biganiro byacu nakagaruka mukomeze mwiyumvemo ikaze kuri Kumbukenge TV.